Abantu benshi bajya bicara hasi bagaseka abantu batandukanye, nyamara abantu benshi batandukana bakiri mu rugo. Ntabwo abantu mubona batandukanye batandukana kuri wa munsi mwababonye bagiye gusinya mu mategeko ngo baratandukanye, ngo baratanye. Batana bari mu rugo. Umwaka wa mbere bakawumara batanye, uwa kabiri ugashira baratandukanye, uwa gatatu baratandukanye, uwa kane, uwa gatanu, ugasanga mu myaka 10, 20 abantu noneho nibwo bagiye mu mategeko gutanirayo. Hari abantu babana ugasanga mu cyumweru cya mbere abantu babanye divorce iratangiye, mu kwezi kwa mbere divorce iratangiye. Rero niba mutangira gukora bino bintu mu cyumweru cya mbere mukibana, mu kwezi kwa mbere murimo murategura iriya gatanya yo mu mategeko. Abantu benshi rero uyu munsi batandukana nyuma y'umwaka, nyuma y'imyaka 2, 3, 4, 5, nyamara byaratangiye mu cyumweru cya mbere bakimara kwiyambura ivara. Rero nshuti mukundwa, uramenye ntuzaseke abantu batandukanye, ntuzaseke abatandukanye, kuko nuwumva ibi bintu urasanga nawe waramaze gutandukana n'uwo muri kumwe, kandi murimo kubeshya isi ngo murabana, nyamara nta n'urugo rugihari, urugo rwararangiye. Gatanya ya mbere, divorce ya mbere, divorce financière. Umuntu wese atangira kubona amafaranga ye, konte yanjye, amafaranga yanjye. Buri mugore mu rugo aba afite amafaranga ye, n'umugabo afite amafaranga ye. Rero niba mudahuza amafaranga ngo mwicare hasi mupange icyo mukoresha ayo mafaranga, ni ukuvuga ngo déjà divorce irahari, mwatandukanyije amafaranga yanyu. Buriya bizanoroha no kujya mu mategeko. Kugira ngo mutandukane mu mategeko bizaba byoroshye, kuko déjà buri muntu wese yamaze kwitoza kugira amafaranga ye, undi afite amafaranga ye. Nta kintu bizaba bivuze ko umwe yagiye undi yagiye. Rero niba buri muntu wese avuga ngo amafaranga yanjye, undi akavuga ngo amafaranga yanjye, ntawe ukora ku mafaranga y'undi, nta n'ushobora guha amafaranga ye undi ngo akemure ibibazo. Niba umugore arwaye, ntabwo umugabo yamuha amafaranga ngo ajye kwivuza ngo nakore ku mafaranga ye. Niba umugabo arwaye, ntabwo umugore yajya kumuvuza ngo nafate amafaranga ye. Déjà gatanya irahari mu rugo. Rero ntimujye museka abandi, gatanya ni uko nguko n'ubundi itangira. Bariya mubona batandukanye batandukana mu kwezi kwa mbere cyangwa mu cyumweru cya mbere bakibana. Rero kwirinda biruta kwivuza. Niba nta kintu mubikozeho ngo mubihuze ibintu byose rwose mwumvikane ku mafaranga, divorce irahari mu rugo. Divorce ya kabiri ni divorce yo ku mitungo. Imodoka yanjye, intebe zanjye, ibitanda byanjye, televiziyo yanjye, inzu yanjye, ishyamba ryanjye, umurima wanjye. Mbese ukumva buri muntu wese aravuga ngo umugore arimo gushaka inzu ye, umugabo agashaka inzu ye, umwana ashaka umurima, undi arashaka ikibanza cye. Mbese buri muntu wese afite ibye.